turabiyegereje cyane abakunzi b'Impinduka TV nk'uko bisanzwe turagarutse kugira ngo tubashe kuganira namwe ijambo ry'Imana. Uyu munsi rero reka mbanze mbaramutse cyane abakunzi bacu badukurikirana, abari muri Afurika, abari hakurya y'amazi, mwese turabiyegereje cyane. Aho muri hatandukanye, ndabizi neza ko muri ubu buzima harimo imirambi ndetse n'imisozi. Hari igihe umunsi biba bimeze neza, ejo bikaba bitameze neza. Ndakwihanganisha cyane nagukomeza kugira ngo wihangane ukomere. Nimba bitameze neza, ejo bizagenda neza. Kandi nayo mpamvu nyamukuru ituma tuvuga ijambo atari amagambo, ijambo ry'Imana. Karibu rero ndakwiyegereje kugira ngo dusangire ijambo ry'Imana ry'uyu munsi. Reka rero nkwiyegereze tuganire ijambo ry'Imana uyu munsi. Hari icyo natekereje abantu benshi bashobora kuba bibazaho, ndetse njya numva abantu benshi basobanura gutandukanye cyangwa se mu buryo bwinshi. Ni icyanditswe dusanga muri Yohana ubutumwa bwiza ibice 14 umurongo wa mbere. Haravuga hati: ntimuhagarike imitima yanyu, mwizere Imana nanjye munyizere. Mu rugo rwa data harimo amazu menshi, iyaba adahari mba mbabwiye, kuko ngiye kubategurira ahanyu. Kandi ubwo ngiye kubategurira ahanyu, nzagaruka mbajyane iwanjye, ngo aho ndi namwe muzabeyo. Kandi aho njya inzira murayizi. Toma aramubaza ati: Databuja, ntituzi aho tujya, aho ujya, inzira twayibwirwa n'iki? Yesu aramubwira ati: ni njye nzira n'ukuri n'ubugingo. Ni njye nzira n'ukuri n'ubugingo, ntawe ujya kwa Data ntamujyanye. Iyaba mwaramenye, muba mwaramenye na Data. Uhereye none muramuzi kandi mwaramurebye. Filipo aramubwira ati: Databuja, twereke Data wa twese biraba bihagije. Hano babaza ibibazo byinshi cyane rwose. Yesu aramubaza ati: nabanye namwe iminsi ingana ityo, kandi ntiwari wamenya? Filipo, umbonye ababonye Data. Niki gitumye uvuga uti twereke Data wa twese? Ntiwizeye yuko ndi muri Data na Data akaba muri njye? Hano hari iri jambo turaza kurigarukaho cyane muryumve. Amagambo mbabwira sinyavuga ku bwanjye, ahubwo Data uguma muri njye niwe ukora imirimo ye. Yego, reka wenda ngarukira aho ngaho tubashe kuganira ano magambo. Abantu benshi wenda bazi gutandukanya, ariko reka tubashe kuyaganira. Dusangamo hano ijambo rivuga ngo mu rugo rwa Data harimo amazu menshi. Already ni ikintu kirimo, amazu arahari. Ni ijambo introduction igaragaza ko amazu ahari. Noneho ahita avuga irindi jambo rivuga ngo iyaba adahari mba mbabwiye. Urumva ko amazu arahari. Ariko abantu
ntabwo babasha kumva ko amazu already hari, cyangwa se icyo yari arimo ashaka kuvuga hano ni igiki, amazu ni iki. Noneho hepfo ahita avuga irindi jambo rivuga ngo kuko ngiye kubategurira hanyu. Uku gutegura handi cyangwa se gutegura hacu cyangwa se gutegura aho intumwa ni hagana hehe, ni hehe yari arimo avuga. Ntabwo yavuze ko agiye kubaka izindi nzu, ntabwo yavuze ko agiye kubaka cyangwa se buri wese azajya yiyubakiriye. Abantu benshi bakunda kuvuga ko iki cyanditswe gisobanura kenshi bavuga ko iyo uri umukristo urimo usenga uba urimo wubaka inzu yawe. Iyo uri umukristo urimo utanga amafaranga cyangwa se utanga ibyo utanga, ibyo byose ushobora gutanga, uba urimo wubaka inzu yawe. Ariko ntabwo tubibona muri iki cyanditswe, ndetse tubona abantu benshi bavuga ko iyo udatanze wenda uzagera mu ijuru ugasanga uri mayibobo, uba hanze, nta nzu ubamo, kubera ko ntabwo wabashe kuyubaka. Bagendeye kuri iki cyanditswe ariko mu by'ukuri bagisobanura kutari ko kabisa, kuko bigaragara ko Yesu yavuze ko amazu arimo. Iyo amazu atahaba ababivuze arangije avuga ko agiye gutegurira ahandi cyangwa se gutegura ahacu. Ibi rero bishatse gusobanura iki? Dukoresheje ino version y'icyongereza, New King James Version, isobanura neza cyane kuko nibi irabivuga neza. Haravuga ngo ahantu nshaka cyane hakomeye, I will come again and receive you to myself. Mbese ni kuri gatatu kuri ayaho haravuga ngo I will come again and receive you to myself. Nukuvuga ngo nzagaruka nindangiza mbazane kuri nge, mbazane muri nge, to myself. Icyo arimo avuga rero ni iki hano. Reka tubashe gusoma Abafilipi ibice bitatu, Abafilipi ibice bitatu umurongo wa 9. Noneho Abafilipi ibice bitatu umurongo wa 9, twumve uko wavuga. Haravuga ngo kandi mboneke ko ndi muri we, kandi mboneke ko ndi muri we, ntafite gukiranuka kwanjye kuva mu mategeko, ahubwo mfite ukuzanwa no kwizera Kristo, ariko gukiranuka kuva ku Mana guheshwa no kwizera. Ijambo rikomeye cyane nshaka kuvuga aho ngaho, iyo usomye mu cyongereza nibwo n'ubundi usanga bisa n'ibisobanutse neza. Haravuga ngo and be found in him, and be found in him. Nukuvuga ngo mboneke ko ndi muri we, murinde muri Kristo. Muri Kristo rero ni ahantu abantu batigeze baba, ni ahantu abantu batigeze babona ubuturo bo mu isezerano rya kera, ahubwo ni ubuturo bwabonetse nyuma y'umusaraba. Byakunze bite rero kugira ngo Kristo abashe kuzana abantu kuri we cyangwa se muri we. Twakongera wenda tugasoma hariya muri Yohana ibice 12. Yohana ibice 12 umurongo wa 32. Aravuga ngo reka mbanze nsome mu cyongereza. And I, if I am lifted up from the earth, I will draw all people to myself. I will draw all people to myself. Ubu bwari ubuhanuzi bwahanuwe buvuga ngo nimanikwa ku giti
nzirehereza amahanga yose kuri njye, cyangwa se nzazana abantu bose kuri njye. I will draw all people to myself. Hano wenda mu rurimi rwacu reka tubisome naho tubyumva uko bivuga. Yohana 12:32 haravuga ngo nanjye nimanikwa hejuru y'isi nzireherezaho abantu bose. Kwireherezaho ni ijambo rivuga ngo nzabazana, nzabahamagara, nzabashyira kuri njye, nzabashyira muri njye, bazaba muri njye. Haleluya. Ni ukuvuga ngo rero kumanikwa ku giti cyangwa se kumanikwa hejuru y'isi, kumanikwa ku musaraba bya Kristo byatumye yireherezaho amahanga yose, yireherezaho abantu bose, abasha kubazana muri we. Ni ukuvuga ngo rero muri Kristo ni ahantu cyangwa se ni ubuturo cyangwa se ni igihugu abizera batuyemo. Ni ahantu umuntu atura, ni ahantu ushobora kubona ubuturo. Icyo rero yari arimo avuga hano, uyu mwanditsi wa Yohana arimo akotinga ibyo Kristo yanditse abivuga, ni ukuvuga ngo Yesu yari arimo avuga ko agiye kudutegurira hacu ni ukudutegurira mu mubiri we, kudutegurira mu mubiri we. Ni ukuvuga ngo umubiri we wahindutse irembo cyangwa se wahindutse ubuturo nyuma y'umusaraba. Ni ahantu abantu bashobora gutura, ni ahantu abantu bashobora kuba, kuko turabibona kenshi na kenshi Pawulo abivuga, abyerekana rwose ko muri Kristo ari ubuturo, muri Kristo hari ubuturo, muri Kristo ari ahantu abantu bashobora kuba cyangwa se abantu bari. Abantu benshi rero ibi ntibakabifate nk'aho ari ibintu bigenda kuba, ahubwo ni ibintu byarangije kuba, ni ibintu Kristo yakoze. Nkuko tubibona muri ubuhanuzi avuga ngo nimanikwa hejuru y'isi nzirehereza abantu bose kuri njyewe, nzabahamagarira kuri njyewe, nzabashyira muri njyewe, nzabambara, bazabona ubuturo muri njyewe. Urumva rero ntabwo ari ikintu dutegereje ko kizaba, kuko kumanikwa yaramanitswe, yamanitswe ku musaraba kugira ngo abashe kwireherezaho amahanga yose. Reka dukomeze rero kugira ngo tubashe gusobanukirwa neza igitabo cy'ibyakozwe n'intumwa ibice 17 umurongo wa 28 havuga hate mu cyongereza aravuga ngo for in him we live and move and have our being. For in him we live and move and have our being. Ni ukuvuga ngo muri we tubayeho, muri we tubasha kugenda, muri we dufite ubuzima muri Kristo. Icyongereza cyari gisobanura neza kikavuga neza, reka twumve mu rurimi rwacu ko havuga. Ibyakozwe n'intumwa 17:28 haravuga ngo kuko ari muri yo dufite ubugingo bwacu, tugenda turiho. No urumva bise bigarukira aho ngaho biturukije hari anasomye nkuko bamwe bo mu bahimbyi b'indirimbo banyu bavuze. Urumva hano mu Kinyarwanda biri limite, ni amagambo magufi cyane atanasobanutse cyane. Kuko ari muri yo dufite ubugingo bwacu, tugenda turiho. Urumva? Ariko mu Cyongereza aravuze ngo for in him we live and move and have our being. Ni ukuvuga ngo muri we turiho kandi tubasha kugenda cyangwa se tubasha kumuvinga. Mbese hariho freedom, hariho ubwinyagamburiro, ndetse tubona n'ubuzima, being, we have our being. Ni ukuvuga ngo ni source y'ubuzima, ni source y'ubuzima bwacu muri we, ni muri Kristo. Nicyo jambo ndimo nshaka kuintroducinga hano kugira ngo abantu bumve muri Kristo
ko ari ahantu abantu baba, ari ahantu abantu bakura ubuzima, ni ahantu abantu babona ubuzima cyangwa se imibereho muri Kristo. Rero bene data, iki cyanditswe wenda abantu babashe kucyumva neza cyane, kuko muri we niho ibintu byose byaremewe. Muri we, muri Kristo niho dufite ubuzima. Nkuko Pawulo agenda bivuga ngo muri we mboneke ndi muri we, kuko kuboneka kuri muri Kristo bizana amahoro ku Mana. Kuboneka kuri muri Kristo bizana umunezero. Kuboneka kuri muri Kristo, Imana kurebera muri Kristo. Ha muririmbyi wavuze ngo Uwiteka iyo ambonyeho amaraso, nuvuga ngo nukurebera muri Kristo. Ntabwo ncira urubanza ukundi, kundebera muri Kristo. Erega bene data, Imana itaturebeye muri Kristo, nta cyacu cyiza twakora ngo kibashe kwemerwa imbere y'Imana. Ariko iyo turebeye muri Kristo Yesu, kuko Kristo niwo mwuzuro w'ubumana, muri Kristo niho Imana yishimiye ko umwuzuro wose w'ubumana ubasha kuba muri Kristo Yesu. Aya ni amakuru meza rero, kuba muri Kristo ni umunezero. Basha kubitekerezaho, utekereze kuba muri Kristo. Muri Kristo harimo ubuzima, kuko yabashije gukora icyo Imana yifuzaga cyangwa se icyo Imana yashakaga, kugira ngo aducungure maze atwambare twese, maze atujyane imbere y'Imana nk'umwavoka, atujyane imbere y'Imana nk'umuvugizi, atujyane imbere y'Imana nk'imfura muri bene se benshi, atujyane imbere y'Imana nk'umutambyi ukwiriye, atujyane imbere y'Imana nk'umutambyi w'iteka ryose, umutambyi udapfa. Muri Kristo ni ahantu heza, muri Kristo ni ahantu hazima, muri Kristo hari ubuzima. Rero reka ngusabe nujya wibona muri Kristo. Erega reka mvuge gutya, nta juru nta Kristo. Uri muri Kristo uri mu ijuru. Abantu hari igihe bashaka gutandukanya ijuru na Kristo, ariko Yesu Kristo niwe juru ryacu. Uri muri Kristo uri mu ijuru. Reka rero dusenge dushima Imana kubwo kuba twaragiye muri Kristo, turi muri Kristo, dufite ubuzima bw'iteka muri Kristo. Turagushima Mana yacu ko watanze Kristo kugira ngo ahinduke ubuturo, izina ryawe rihabwe icyubahiro. Turagushima ko muri we tubasha kubarwaho gukiranuka, muri we tubasha kugira amahoro ku Mana. Muri Kristo ni igihugu tubasha kubamo, tukanagenda tukabonamo ubuzima bwacu bwa buri munsi muri Kristo.